umuntu ukamubaza ugasanga umuntu ntajya asinzira nijoro umuntu akakubwira ati bigera saa munani sinzi ikintu kimbaho nongera kubona ibitotsi mu rukerera umuntu akavuga ati ubuzima bubayemo imyaka yewe maze no kwimenyera ni uku nguku ntabwo uri umuzamu ukwiye kuryama amasaha mbese satani ntakakubashe mu buzima butari normal ngo ubyemere gishobora kuba ari icyaha kikurembeje gishobora kuba ari ibindi bintu by'imivumo n'ibindi bintu bigenda bigukurikirana satani buri akora mu buryo butandukanye muri ikintu cya mbere iyo mu bikibanga we yibika kuri rya banga akavuga ati yego ndabizi nturankoze isoni nturankuramo Satani akuriraho akabizana ibintu byinshi cyane reka mabwire ijambo ry'Imana rifite imbaraga zo kubohora Zaburi nshya amahoro y'Imana nshuti bakunze ba Zaburi nshya imbabazi z'Imana zibane namwe uyu munsi twongeye kugira umugisha wo kubana na Dr. Byiringiro Samuel none ndamuvuze kuko atari ubwa mbere tubanye ariko kandi nawe araza kwivuga kuko ni mukuru nagira ngo tubanze dusenge Imana hanyuma tuganire hatuganirize Mana mu izina rya Yesu turagushimiye kuko imbabazi zawe tugushimiye ubuntu bwawe n'urukundo rwawe tugushimiye kuko Imana ibabari byane bicumo no gukiranirwa uri Imana ifite kugera neza kwinjira n'abantu baye imbabazi ibabarira ibyahane bicumo no kandi ubabarira abana umukiranutsi bihe bihumbi gohora abana gukiranirwa kwa base kugeza ku bivu n'ubivure rwa kwanga tugushimiye kuko duhaye amahirwe kugira ngo twumve ijambo ryawe turagusabye kugira ngo udushoboze mu kabera atuyobore kandi umwuka wera n'ubundi ajya mu mitima yari bugumva ibi ayihindura imbibe nziza kugira ngo ubeme ijambo ryawe mbisabye Imana mu izina rya Yesu amen Dr. tuguhaye ikaze kuri Zaburi nshya ya murakoze cyane hanyuma mu kiganiro twakoze ubushize hari isezerano twasezeranyije abantu ko twazategura ikiganiro gikurikiraho cy'uburyo umuntu yabohoka ariko se mbere y'uko umuntu twavuga ngo umuntu yabohoka undi muntu aboshye gute kuko Yesu yigeze yabwira abayuda ngo bazamenye kuri ukuri niko kuzaba batura bararakara aravuga ati twabaho ntitwigiye tubimbata ubundi umuntu arabohoka gute arabohoka iki numvaga ariho twagahera ikiganiro niba iki biboshye umuntu akwiye kubohoka hanyuma none tukinjira no muri topic uyu munsi yo kuvuga ngo uburyo umuntu yakura kugira ngo abohoke ni karibu murakoze cyane duhereye ku murongo uri muri Yohana cya 10 murongo wa 10 uvuga ngo umujura ntaze ngo n'ikindi ahubwo azanwa no kugira ngo yibe yice kandi arimbure ariko ni murongo wabo kongeweho nazanwe no kugira ngo zibone ubugingo kandi zibone ubugingo bwinshi kuko twabivuze mu bigano byabanje ririya jambo Yesu yavuga ngo ntabwo avuga cyane cyane ubugingo mu zindi biri avuga ngo ni ubuzima kandi buseseka icyo bita full life cyangwa abundant life ni ukuvuga ngo rero ikintu cyose gituma utaba mu buzima Yesu yageneye umwana w'umuntu icyo cyose ni kikuboshye ikintu cyose satani akubuza kuba mu buzima bwari ku buzima bwuzuye ari bwa buzima bwo mu mwuka ari buzima bwo mu mitekerereze mu marangamutima ari buzima buri physique bikaba bidahuye n'icyo Yesu yaje gutanga bikanyurana icyo gihe umuntu araboshye niyo mvu Yesu yavuze ngo muri Yohana wa ruzice cya 8 imanitse ku 32 na 33 ndetse kugira no ku 35 hagati aravuga ngo umwana nawe batura muzamubatuwe byukuri no kuvuga ngo iyo mugize amahirwe ukagera kuri Yesu muri mu Yesu no kubatura umuntu umujyana muri bwa buzima bwuzuye rero tuzaza kuvuga kuri byinshi munagenda batukaho ariko muzana some neza biravuga ngo icyatumye umwana w'umuntu herekanwa ngo nokumaraho imirimo ya satana satani umugome satani n'umwanzi satani umujura n'umwicanyi n'umurimbuzi yaje kwangiza ubuzima bwacu ubuzima bw'imiryango yacu ubuzima bw'abavandimwe bacu ariko Yesu yaje kugira ngo tubone bwa buzima kandi ubuzima bwuzuye rero nituruganiraho turanyina tubireba ni ibiki umuntu abuhokaho ni ibiki umuntu avamo ni ibiki ni gutuma umuntu byakunda niki kigano kerekeje ariko turifuza ko umuntu wese dukurikiye uyu munsi yongera kumva yuko akwiye kuba mu buzima ubuzima bwuzuye bukwiriye mu mwuka mu mitekereze mu marangamutima mu buryo muri physique busanzwe bw'umubiri mu buryo busanzwe kuko ngo uwo muntu abe umuntu wuzuye ijambo ravuga ngo ngo umwuka wanyu ngo n'ubugingo bwanyu aricyo bita ami cyangwa mind cyangwa bita soul imbere
ngo numubiri birarindwe byose bitazabaho umugayo ngo umwami Yesu azaba yaje rero imana sha kutubohora ngo buzima bwacu mu mwuka mu maranga mutima muri ame muri so muri mu mitekereze ariko no mu buryo bw'umubiri usanzwe rero hari ubuzima Yesu yaje gutanga uretse akeneye kwinjoyinga ubwo buzima bwiza bwa Yesu Kristo niyamvu kubohoka ari ingenzi kuri uyu muntu wese ya murakoze ubwo ikiganiro cyacu uyu munsi kigiye kwibanda ku kubohoka mu buryo butatu kubohoka mu buryo bw'umubiri kubohoka mu buryo bw'umutima cyangwa bw'ubugingo no kubohoka mu buryo bw'umwuka turaza kubihuza rwose byose turabivugaho hanyuma tugwahaye ikaze rero twagira ngo noneho dutangire kuri buri kimwe ese umuntu nizihe ntambwe umuntu atera kugira ngo abohoke hanyuma dusubiye inyuma gatoya ubushize mwana mwatubwiye ko mu byukuri nta muntu ubohora undi nta muntu ukora undi deliverance ahubwo yamuyobora uburyo yabohoka twagira ngo noneho abadukurikiye uyu munsi tubayobore mu buryo bwiza umuntu yabohokamo ni karibu yamurakoze turaza kuvuga intambwe eshatu kuko zikomeye z'umuntu ushaka kubohoka ndashimira imana ku bantu bagiye batwandikira bajya badoza comments nagiye mbibona cyane cyane ijambo cyangwa no topic turi tumaze iminsi tunavugaho mu bigano byagiye bibanza murabizi ko twavuze imikorere ya satani tuvuga inzira yinjiriramo ariko tuvuga gace gato ku buryo umuntu yabohoka mu rwobata ariko uyu munsi ndaza gutinda kuri izi ntambwe eshatu nagira ngo abantu benshi bambazaga ikibazo akabaza ngo ariko ibintu bavuze ko ari biba mu buzima bwacu twabivamo gute twabisohokamo dute birasaba iki birasaba amasengesho birasaba iki birasaba kugura n'abakozi b'Imana bakadukora deliverance abantu benshi nabonye babaza ibibazo bitandukanye ariko uyu munsi nagira ngo mu bintu bitatu ngiye kuvuga n'unkurikira biraza kugufata kugira ku rwego ngo ubuhoke ubuhoke ku kintu cyose cyari kikuboshye rero izi ntambwe eshatu z'uburyo umuntu abohokamo ndagira ngo ni ntambwe ngira ngo buri wese tusabe kwa ngo ukurikire kandi zize kubera umugisha muno munsi mu buryo amagambo yose turi buganire n'ibyo turugane byose bigufasha umuntu ushaka kubohoka rero hari ntambwe eshatu zimujyana mu kubohoka kandi tukizera ko izo ntambwe eshatu ziteye neza zirafasha ijambo rya mbere abantu batajya baha agaciro mbere yuko utera intambwe yose yo kubohoka ni icya mbere bita kwemera yuko urwaye cyangwa kwemera yuko ufite ikibazo buriya muri mu kuboka k'umuntu habamo fase ya mbere yitwa denial phase. Denial phase ni fase ya mbere n'intambwe ya mbere umuntu ataba yakiriye yuko koko afite ikibazo rimwe na rimwe buriya utangiye kuvuga cyane cyane uzareba usamura ngo ko maze imyaka nyinjijwe iki kintu nk'ikigabo ngwana nacyo ariko ashaka kukitirira ibindi mbese ntiwumve yuko ari uburwayi kujya umuntu azinduka kumva ararwaye akavuga ati ndumva ntameze neza rero mu ntambwe ya mbere yo kuboka ni ahantu utangira kumva koko yuko ufite ikibazo uzahura n'abantu benshi usanga ko aremera yuko afite ikibazo ariko ashaka ukundi kuntu uwo akitirira wundi cyangwa uko akitirira kundi kugira ngo uhita mujyaho buriya ari ukuntu dushaka nibyo njye kuvuga ngo ni ukwishyira heza rero umuntu ushaka kugira ngo atere intambwe yo kuboka intambwe ya mbere ni ukwemera ni ukwiyakira ukemera uti ndarwaye nkeneye gukira mu yandi magambo ndaboshye ukabireba umuryango wanjye uraboshye urugo rwanjye ruraboshye bawuzava ngo ni ibihe bice bigiye bitandukanye cyangwa ni ibihe ariko ngo ntubigire bitoya ukerekana neza yuko uboshye uzahora n'umuntu akubwira umaze ngo ntagubona ko ufite ikibazo akubwira ngo n'ubundi muryango wacu turongora dukuze cyangwa dushaka dukuze akumva ni ikintu gisanzwe undi wamaze rwose ubuzima urimo ngo se n'abandi bantu bose ntibabayemo ubaze umuntu umaze ngo none se ni uku wundi wari ukwiye kubaho ubu ni bwa buzima bwo muri Kristo Yesu ukwiye kuba urimo rero abantu benshi bakunda mu kintu kigora cyane cya mbere bakunda gushaka uburyo ikintu bacyoroshya bakitirira ikindi rero nta muntu n'umwe uragira kuri wo kuboka atari yakira ngo yemere buriya nimujya kureba muzareba inkuru iri muri Bibiliya cyane nkunda inkuru y'umugabo witwa Bartolomayo. Bartolomayo muri Mariko igice cya 10 murongo 36 kugera kuri 56. Buriya Bartolomayo ngo Yesu yamuciyeho. Bartolomayo we ngo abantu bamubwira ngo cedeka ngo tera hejuru. Ngo ariko nko mutera hejuru arushaho gutaka kuko muri bose nta n'umwe wari urwaye. Ni Bartolomayo wari ufite ikibazo cy'ubuhumyi wagomba gutaka akavuza agahamagara. Rero iyo fazi yo kwanga kumva ikibazo ufite iyo fase yo kwanga kumva yuko uba ari ubuzima ukwiye kubohokaho ukabaza umuntu akakubwira ngo none se ngo abantu bagashaka ndetse n'ikindi gisubizo cyabyoroshye
umuntu akabwira ngo kukwikirisha nabaye mu byamboshye ngo yenda ngo nica ku mugore bizarangira oya ntago nugasha igisubizo cyo kubohoka kibohokera gusa kwemera yuko ufite imbaraga zo kuhora ni Yesu Kristo wenyine abantu rero yateragira kuri iyo fase yo kwemera ubundi agashaka kuvuga ati yenda tiburiwa yatubura yenda ubwo ari ubwo yenda buri kibazo wakitira ukundi kuntu nawe seruva nkuba n'ingisho nyinshi zigezwe mu ngisho zi za grace z'ubuntu zirimo zatambukanye nyinshi cyane zikubwira ngo ibi bintu n'ubu ntago wabivamo ibi n'ubundi buzima bwawe umuntu wese uzabona ushaka kuyango banza bahoke n'ukuva ukavuga uti ndarembye ndashaka gukira kwako n'umuntu arameze navuga ati ndajya kwa muganga uko turimo turiga zino ngisho twabwiye ko satana akora imikorere inzira camu ukwiye kuvuga uti nuko meze ni ibingibi ndumva merewe nabi mbese ukabanza ukiyakira ukavuga ngo ngiki kibazo mfite kirakwiriye niba n'ikibazo no mujyango ukakideka rwa ariko kuki umuryango wacu ubayeho gutya kuki umuryango wacu ukora gutya abantu akenshi mu kintu kigora cya mbere cyo kubohoka nuko umuntu ananirwa kwiyakira no kwiyumva akabanza agashaka izindi defense zindi zatuma uko kwiyakira no kuboka bijya kure ariko nanjye umuntu umwanya turimo tugana ikintu kiganiro wongera kwicara uvuga ngo niki kimboshye hano mu rwego ngo ariko niyo mvuga ujya kuvuma nabwo ngo imyaka maze mu gakiza ngo imyaka maze n'umukozi w'Imana ngo iki kintu rwose nzabakozi b'Imana benshi baboshye nzi abakristo benshi baboshye nzi abantu none reka nkubaze icyo kimwe umuntu ukamubaza ugasanga umuntu ntajya asinzira nijoro umuntu akakubwira ati bigera saa munani sinzi ikintu kimbaho nongera kubona ibitotsi mu rukerera umuntu akavuga ati ubuzima mbayemo imyaka yewe maze no kubimenyera ni uku nguku ntago uri umuzamu ukwiye kuryama amasaha mbese satani ntakakubashe mu buzima butari normali ngo ubyemere hari ibintu bimwe ubona ku bana bakora umwana wa mbere mubayeho uwa kabiri mubayeho uwa gatatu mubayeho icyo kintu kikurikiranya icyo kintu gikurikira uwo mwanya ikintu cyose kitari mu bushake bw'Imana ikintu cyose kitari mu gambo w'Imana reka babwire yuko icyo kintu cyose cyane kuvuga ngo umwami Yesu buhora ugatinyuka rero bikagusaba yuko ubohoka bwa mbere na mbere mu kwoka kwa mbere nuko yakira ukemera ngo iki ni ikibazo abantu bacu bafite ibibazo batazi kubariho abantu bacu bafite ibintu barwana nabyo akarwana nabyo akafata yende ubwo akarwana nabyo kandi ibyo bintu bizimo aziko imuboshye aziko hari ibintu biyoshye ku mutima wawe ibyo bintu ukeneye kuhoramo iyo twese imiryango yacu turayizi imiryango yacu tuzi kwibayo imiryango yacu tuzi ko ukwikuzi uzi uko byagiye bigenda no uwo muzi rero nta kindi kikura mbere na mbere mbere gutangira gusa hari abantu benshi bajyana narangaza avuga ati wankura amasengesho yandi Imana ikagira kuyireba Imana irebye aherere nagira mbabwire ko imbaraga za mbere zo kubohoka zishingiye gusohoka mu kwiyakira ukamenya ngo iki kibazo kirandembeje ikibazo kiranguye uraho ngaho nibyo twari turimo turavuga ubayeho ngaho ukavuga iki kintu reka nubwo gucya n'icyaha ujya kubohokaho n'icyaha wemere ko kikurembeje n'icyaha wemere ko cyo kikurembeje gishobora kuba ari icyaha kikurembeje gishobora kuba ari ibindi bintu by'imivumo n'ibindi bintu bigenda bigukurikirana ndagira ngo turimo turaganira dukurikije ku izangisho twatangireho nongere amabwire ngo faze ya mbere ukeneye kwinjiramo ni faze yitwa nk'uko Bartolomeo ameze ngo ni ugutaka ni uguhuruza ni ugutanga ni ugutabaza ukavuga uti nimerewe nabi ntabwo ubuzima nabubamo kuko ikintu kimwe nabonye kimwe impamvu niyo nabwira abangaba mu bintu wakurikira muri experience twagiye tubona mu bantu bari mu rugendo rwo kugira ngo buhoke muri experience ni uko satana kugeza hano uko cya kintu gitinze kigahinduka normal mbese mu yandi magambo anjya ntanga urugero urabona ukizimya itara umwijima ukajya mu nzu ukizimya amatara umuntu ajya kubona akabona umwijima uracyari umwijima ariko watinda muri wa mwijima hari igihe utangira kureba muri wa mwijima ukavuga ariko bujya nubwo itara ryabuze ariko nabona nshobora kujya kuzana akabati mbese uri mu mwijima ariko muri uwo mwijima watinze utangira kurebera mu mwijima ngifazo yo kunana ubuhoho cyane satana agushyira mu mwijima w'ikintu runaka satana akagushyira mu mwijima wo kutanezerwa satana akagushyira mu mwijima wo kutanezerwa ubwo buzima imana yaguhaye yamara kubugushyiramo wabutinda muto ariko buri bya bintu burya umuntu ashobora kubana nabyo bya bintu biri normal burya nshobora kubaho ijambo reka mbere zigira ijambo rwo ngo nta kigabo kizabura ikigore cyacyo umuntu akakubwira ngo ngiye kuba ntashaka buriya reka ushobora no gusanga atari iby'imana yangeneye bagatangira kujya gushaka n'imirongo ya pawulo nawe ntiyashatse ugasanga ni bimwe abantu bakira bakabyakira bakabibana nabyo bavuga ati ni uku byagenze rero ariko watinze mu mwijima umwijima ugeze aho urawakira umwijima utuma nawe utuma wakirirwa muri yose nagira ngo muri umwanya turimo turaganira abadukurikiye kuri zaburi nshya nagira ngo rwose iki kintu cyitwa faze ya dinayo uku kutiyakira
iki kintu agira ngo rose kibabere umugisha kibubake kandi kibateremo imbaraga mu buryo budasanzwe. Iyo niyo ngingo ya mbere. Ubona Bartolomayo icyo yakoze niki yaratabaje aravuga ati nta kuri kuryo giza byagenda avuze induru ngo baramucerekesha aravuga ngo nagomba gutabaza kuyangongire aho ngira. Rero iyo ni fazi ikomeye ntago wayisimbuka iyo irihutirwa cyane cyane ni intambwe mbere ikomeye yo kuyakira yo kongera gusura mu buzima bwawe kavuga ngo ubuzima ntabwo ari bwo nzabamo ubuzima si bwo Imana ngeneye ubuzima si bwo Imana si bwo muri Kristo sinonde kubonamo natwe mu modne ubuzima buhotse kandi ubuzima cyane cyane ubuzima bwemera kavuga ngo nkeneye kubohoka mu izina rya Yesu. Kabiri rero faze ya kabiri ibanziriza inako ikurikira ngiyo ni faze yitwa gutinyuka ukatura confession kwatura ndayitindaho hari abantu bamwe na bamwe amara kumenya ikibazo afite ariko ntamenye uburyo bwo kwatura reka mbabwire ari amahita ngo nukwanamiza ikintu nabonye mu mbaraga z'abadayimoni zijya zicikagurika ngo nugukoza satani soni kwa nanyo ngo nukumuga soni ngo nugushira satani ku karubanda nukuvuga nukubohoka mu kanwa kawe abantu benshi bavuga ngo numva ibintu bimbashye ngo ariko mu nsengere nibyo twavugaga buriya ukubohoka uvuga ukubohoka ufungura kanwa uvuga cyakindi kikuremereye nukuri mbabwiza ukuri izi mbaraga zirabohora buriya kwatura numva muri no minsi hano tubivuze ariko mu kwatura abantu bakoreshaga amaterime ngo nugusenyera satani yo terime ndashavuga buriya imbaraga nabonye zibohora umuntu umuntu wageze iki yavuga ngo nange ubuzima mbayemo n'ubu ABCD nkeneye kubohoramo ntuce ku ruhande bujye uburimo urakira reka amabwiriza ukuri nawe se ntangiriro zitandukanye nushobora kubaturuka avuga ngo njyewe hari umugabo w'ijoro ujye uzakandaza tugaradusambana njyewe hari ubuzima bwo kwikinisha bwananiye njyewe hari ibintu byo mu muryango birara bikanesha bikanwa rubwenge ngashiduka ntaho zanaraye nkatandukanye abanyarwanda tuzi guhishira ariko bavuga ngo uzi gukira indwara arayiratirewe iyo umaze kugera muri fase ya mbere yitwa yo kwemera yuko urwaye fase ya kabiri ni ukutinyuka ukatura nagira ngo bifashe rwose sinanabwira rwose ngo bishyire umupasiteri ukomeye ntabwo ari ikibazo cy'amatitre sinicyo niba ari n'umukristo mugenzi wawe wagufasha gusa bira ngo mwaturira n'ibyaha byanyu mwaturira ni kwa mukiri reka mabwire deliverance ya mbere uzabona ngo ndakize ni deliverance yo gufunguka kuko ngo icyayi ubuzima ubu bwari bumboshye bushaka kuba ubuzima bw'icyarunaka bushaka kuba ubuzima bwo mu muryango wawe bushaka kuba ubuzima butandukanye uziko natangaye abantu babana mu muryango umugabo n'umugore bakabana bakamarana imyaka 10 utaricara ngo ubwire umugabo wawe ubuzima bw'iwanyu mwabaye mu bitandukanye nabonye umuntu ashobora gutereka buriya twebwe ntabwo twavutse mu muryango wa Gikristo yenda twe twavutse iwacu baterekere twavutse ni iwacu baraturasaza mbese ugasanga n'uwo mubana mu nzu ntubabimubwira ugasanga n'uwo musenga ntubabimubwira urindira gusa n'uwo nanjye sinzi uko bigendeka amabwiriza ukuri ujya gukoza satani soni buriya ijambo ryitwa kwatura rifite imbaraga zikomeye niyo mpamvu nkufasha rwose nkwingingira niba hari umukozi w'Imana ubwo umukozi w'Imana ntimujye matitre ngo ni pasiteri rwose ashobora kuba ari pasiteri ashobora kuba ashobora no kuba n'umurimyi mugenzi wawe ashobora kuba ari umunyamasaje ukwegere umubwire uti indwara yanjye nayimenye none ndashaka kwatura rero kandi ujya kwatura mbese wanamize sinzi ijambo ryitwa kwanamiza gukoza satani soruka n'umwanamize nababwira inzira yaciyemo inzira acamo aza atwinjiramo reba muri ya miryango navuze murayibuka abakuri ikiganiro cya mbere kandi bitaragikurikiye ngira ngo ushobora kuzafata umwanya ukajya kuri zaburi nshya wagisangayo mwongere musubire muri ya miryango wanamize abantu benshi kuko nabibabwiye hari abantu bagiye bajya mu bintu bimwe bamwe bagiye gushaka amahirwe abandi bagiye gushaka ubuzima abandi bagiye kwivuza yewe banavuga ngo twagiye no kwivuza abandi akaba ari ibintu wabayemo wiga muri za secondaire ugatangira ibyo kwiga ibindi bintu bikujyana mu wadayimoni mu buryo butandukanye hari abantu mu bintu by'abasatanisme bitandukanye hari abantu bagiye basoma ibitabo bibangiza mu mutwe ngiye kuvuga ibintu byinshi abantu bacamo hari ibintu byinshi satani acamo hari abantu barabaye muri za pornography areba amafilimu ya pornografi agasigara amashusho amuha umutekerezo akaba arashusho ya pornografi ibyo byose rero ntibazamura koko ngo bansengere ibyo baranamiza bakabyatura rero iyo faze rero
kandi ntugace no kurana niba hari no uburyo bwinshi buriho gwa ko warekenya no mukozi imana ashobora kwatana kwegera no mutso none ntago umukozi w'imana abera yarakuye ngo akubohore ahubwo arimo aragufasha muri ya processes yo kugira ngo akubohore yo reka mabwiza ukuri ushobora gusanga n'umugabo ari umukozi imana kwegera ku tandi abantu bose abana kuri no byakure hari umuntu twumvishanya numva nabategana indege bakajya mu bihugu gushaka ngo umuntu runaka ngo aratubohora ngo urabira oya imbaraga za mbere n'ukuyakira imbaraga za kabiri zo kubohoka nukwanamiza ukatura reka mabwire iyo kibike satani banga satani buri akora mu buryo butandukanye muri ikintu cyambere iyo mubikibanga we yibika kuri ryabanga akaba ati yego ndabizi nturankoze isoni nturankuramo rero satani akuriraho akabizana ibintu byinshi cyane eka ndaza gutanga urugero cyo tuvuga cyane tukunda kuvuga cyane abantu bari marigisha muzabona inkuru mujya mwumva ngo umuntu waguze inzu abwira umunambwira ati rero inzu yose urayigura uyijyane ariko ndagusaba ikintu kimwe mu nzu yange uguze hari umusumari nakundagamo umwe gusa uyu musumari unyemere rero muri inzu yose inzu yijyane ariko unyemere yuko uyu musumari uzagumya kuba wanjye nta wundi uzawukoraho hanyuma umugabo arimuka rwose abwira umugabo umwe ati rero inzu yanjye ndayiguze ariko icyo ntari bukoreho wa musumari uri mu nzu nta wundi uri bukoreho nzajya nza kureba nzajya nza bumanikeho icyo nshaka amakuru yabaye ni uko wa mugabo yabuze inzu yose yijyane ariko mu gitondo akaza akamanikaho uru rwimbwa ejo bundi akaza akamanikaho uruhu rw'injangwe undi akaza ugasanga yamanitseho umwanda wose umugabo ageze ahunga mu nzu kubera ko wa musumari yajya amanikaho uruhu rw'inyamaswa apfuye inzu yose iranuka azira umusumari umwe reka amabwire wibikira satani ibanga na rimwe ndabwira rwose iyo umubiki ibanga na rimwe ryabanga n'ijyaza akajya avuga ariko bujya connection afitanye nawe ni cya kintu wambikiye mwiga kumera nka Bartolomayo Bartolomayo nujya kumusoma uretse kwemera ko afite ikibazo ngo ageze imbere ya Yesu yamaje ngo urashaka ko ngugira gute urifuza iki Bartolomayo aravuga ngo ndashaka kuyuko mumuka ntabwo Bartolomayo aravuga ngo ndashaka kukunkiza hari ntazi ibintu bya rusange nagira ngo mbabwire ngo imbaraga zo kubohoka nyaboneka ziri mu mbaraga zo kwatura mukuri reka mbareze urugero ntiwaharano wishwe n'amaganya n'umubabaro ngo abantu babahemukiye akaba atanezerwa akaba afite ibyo bikomere bitandukanye uwo muntu yadafashe intambwe ngo agende abwire wa muntu ambwire ati nubwo wampemukiye ndakubabari ngo abivuge mu kanwa abohoke buri munsi urakwakunda ndashaka kubabwiza ukuri abantu bagiye mu bintu byinshi by'abantu batandukanye abantu bika amafoto y'abantu bapfuye abantu bagiye babwira mu bintu ngo by'amashanse hari ubyicano bagiyemo hari na yenda tuzanabigaruka mu zindi biganiro hari imikino iri satanike ibayeho myinshi cyane itandukanye hari ibintu by'imvugo byinshi cyane cyane nyaboneka ndongera kwamagara yuko iyi fase ya kabiri yitwa kwatura irakomeye kandi mu kintu kikwereka yuko ukirwana kugera kuri iyo fase nuko hari umuntu ujya kwatura abonye ujya kwatura imirimo ya Satani ibyo Satani yabakoreye n'ibyo yabakoresheje bagatitira pe ukora umuntu umugabo agiye kuvuga abona ananiwe gusora ururimi ariko reka mubwire ko hari imbaraga muri Kristo Yesu hari imbaraga zibasha kubatura hari imbaraga zibasha gukiza ukabasha kubona ubwo buntu yana turi bugaruke mu bibazo turi buze kugenda dusubiza ariko nanjye mubwire ko fase ya mbere kwiyakira ukemera ko uri umurwayi icya kabiri kwemera neza yuko watura yewe ni nabyo bijya binazamo nujya kure muri bibiliya nkunda umugabo witwa yabesi bakunda kuvuga cyane biravuga ngo yabesi ngo iryo zina ngo ryasobanurwaga ngo nuwavukiye mu gahinda ngo se gahinda nyira gukurira mu gahinda ariko nk'umutsi umubwira uwiteka aramubwira ngo nta kindi kintu nshaka ndashaka kumpindura wagura imbago zanjye ukampindurira izina nagira ngo mbasabe yuko uno mwanya iyo ni faze igufasha kwa ngugende mukohoka mbe so kugira ngo umuntu agusengere rwose ndabizi ko umuntu yagusengera ariko utavuza ukuri kandi agira mvuge muri kuno kwatura kuno kwatura ntugakunde guherereza ibintu ku bantu bakuri wayihereho ubwo ni njye ufite ikibazo kuko iyo ubohotse n'undi uramubohora narukanye n'ubohora bitewe n'iki yuko wa mujyango wawe wowe uhagazemo urabona ngo njyewe ndabohotse rero ibi ni ibintu bikomeye ibi ni ibintu bifite imbaraga bigiramo umumaro mu kintu cyitwa kugira ngo umuntu yakire kohoka icya gatatu ndagira kwisuramo icya mbere ni ukwakira ukemera yo kurwaye ukavuga ngo ubuzima ntibunkwiriye ubusibwo buzima Yesu yaje gutanga bwuzuye icya kabiri nk'uko nabisobanuye
ni kintu kitwa kwatura ugafungura kanwa ibiri mu mutima ukabyatura ntuzagira isoni ubivuge ku mugaragaro nagira mbabwire no kwatura bijyana na za action niba ufite ibintu bitse niba ufite ibintu by'udushene wakuyantu niba ufite ibintu wabitse ahantu niba ufite ibintu bihumanye ibyo bintu ubyature washaka wakoze imana akabisengera barahari bakwegereho uri yose ubibyo bintu bishkwanya guzi ibintu bimenagure ibyo bivanemo fatizo action imbaraga z'imana zikubohore mu bitandukanye muzaje kureba umuntu witwa Zakayo. Zakayo ngo yari yuri igita ashaka kureba Yesu ariko Zakayo ngo asanga Yesu hari umugera uko Zakayo yari uzuye isoni ariko ngo Yesu aramwegera amwanga uyu mutsi nasanga turasangira Yesu yinjiye iwe kwa Zakayo. Zakayo aratura mu buryo bukomeye. Zakayo aravuga ati ngewe ubwambe na mbere naribye ndi umujura. Zakayo arabanza arabyemera yuko ngo yari iby'abakene. Zakayo yari umunyaruswa yari ruswa z'abantu aravuga ngo ngiye gufata iby'iwanyu ngende mbereza abakene. Ni ukuvuga ngo si ukwatura gusa byajyanye na action. Ibyo bintu by'udutambaro baguhaye ibyo bintu by'imyenda y'imbere wajyanye ahantu runaka ngo babigire ugutandukanye ibyo bintu wagiye munagira ngo ugirize imbaraga zo kwatura ubishyira ku mugaragaro niko gukira kwawe. Ndashakagura ko ngo yo hageze uburi muri processes yo gukira. Ndashaka kukubwira nkuriki nta kiganza cy'umukozi w'Imana kizaruta kwatura kwawe, nta mavuta bazagusiga azaruta kwanamiza ugasikoza Satani isoni. Yewe nta manevre nimwe ntibazabwira ngo ugende uzana kakana kanaka oya, nta nubwo azabwira ngo urusengero umeze gutya ngo oya, wowe icyo ukeneye ni ukuvuga ngo ibi bintu uko bimeze kose. Yewe niba unafite n'ubwoba ubyandike uzabisoma ubyature ufate audio ubyereze umukozi w'Imana ukira kuri audio ngo kuko buri akanwa n'imbaraga buriya akanwa n'imbaraga yo watuye buriya akanwa gasone we ko watuye uwageze mu butsinzi kaba kabaye. Zakayo aravuga ngo nagenda suko nasangiye na Yesu ariko Yesu ntava mu ino nzu ntabahotse. Kuboka kwa Zakayo rero ntabwo ari uko Yesu yamusengiye cyane. Kuboka kwa Zakayo nuko Zakayo yatuye aranamiza arangije ajya no gutanga n'ibindi bintu byose. Hari abantu bitse hano bitse amabanga menshi hano bitse ibintu byinshi babitse kandi kamubwira Satani webye ntibisaza. Ubona muri ngo haha ngo ibintu bimaze imyaka ngo ubuse ngo urambwira ngo ibintu bisire mu gene gute ibintu byo byakera muri secondaire ibintu byakera ni muri primaire ahantu ugeze kujyana abana banjye ahantu ugeze kujya atandukanye umva ibi ntabwo bya Satani mu myaka umugozi wa Satani ucika aruko watuye. Icya gatatu reka gisobanure gutya buriya iyo uri umurwayi ukamara no kuvuga uburwayi bwawe reka tujye mu buryo bwa medical treatment ko bigenda mu buryo bw'umuganga. Icya mbere nica no kirimo processes. Icya mbere umurwayi arabanza akemera ko arwaye. Icya kabiri umurwayi akavuga hamwe wabaze washaka ugakuramo n'ipantaro uri umupapa umuntu ukwereka umuganga nta soni ufite dore ndababara hanga reka mbivuga mfite ikibyimba ku kibuno nta soni ufite ukavuga ivuga wakire ntabwo ubwira muganga ushakirije kiraho hirya. Izo ni zambaraga zo kwatura. Iyo muganga umubwiye neza no kugukiza biroroha. Yesu iyo watuye neza imbere ya Yesu haleluya nawe bituma uhoka neza. Hanyuma iyo ugeze muri iyo faze hari faze ya gatatu muganga ageze akugenera ibinini akugenera umuti kandi akakubwira ngo uyu muti niyo waba ubishye cyangwa uyu muti nibyo utaburyoshye cyane keretse imiti y'abana uyu muti ugiye kuwunywa. Indwara yagaragaye kubwo indwara yagaragaye rero hagiye kuba umuti ugiye kujyufata uyu muti yarigiye mwambwira ngo banywe amasaha n'aya masaha n'aya masaha hari n'umuti wakubwira ngo yirengeje aya masaha uyu muti urangirika. Hari n'igihe wabwira ngo uyu muti nutarangiza kirios mu bantu bajya bananirwa kurangiza ibinini menya nanjye ndimo cyane hari igihe nivura nakumva nakize abo tireka ngarikiza nga ubu nakize buriya kutarangiza kir indwara ntirangira. Rero turashaka kujyana muri zambaraga zo kuhora. Icya mbere nemeye yuko ndi umurwayi. Icya kabiri indwara yanjye nayivuze nyishyira ku mugaragaro yaje gucya byagufashe gute wari uri hehe indwara nayivuze. Rero muno muri no mu kuboka hari faze ya gatatu yitwa ibinini. Ibi binini nibyo ngiye kuvuga hatandukanye nubwo umuntu yagusengera bose bivuga cyane cyane abantu bankurikiye hari abantu bazi yuko iyo umaze kwemera kuboshye
hanyuma ukatura umukozi w'Imana cyangwa hanyuma cyumba cyangwa umugenzi wakagusengera umuntu akumva ko birangira buryo abantu bashaka yuko ibintu bya deliverance bindi ko automatic niyo abantu bakora mu buryo ngo ngwino nyatsira kuvaho ngo ngwino ingira kuvaho hari abantu bazi yuko biyita ari uwo mwanya faze irangi ariko nashaka kubarangira noneho nyuma y'umurwayo amaze kuvuga indwara ye ibinini bihabwa nibihe ibinini bihabwa rero ngiye gusana uno mwanya ni ugutangira gufata ikinini cyitwa ijambo ry'Imana. Ni gute rero kinywe gufata ijambo ry'Imana? Reka misone gutya. Anga niho tugeze cyane. Kandi narateze uko ize tape nta yisimbuka indi ntiwagwa mu yindi nitarayigiramo. Niki kiriho rero? Hari ubuzima Satani yagukizemo. Hari nuko Satani yise ibintu. Hari n'amazina yaguhaye. Hari nibyo akwemeje kuko wagira kose ntaguvamo. Ariko dufite ikindi gitabo kimuvuguruza. Dufite cya gitabo kimubwira kivuga ngo Yesu abwira abigishwa be bamwemeye. Yohana 8:31 ngo Yesu abwira abayuda bamwemeye. Arabwira ngo nimuguma mu ijambo ryanjye. Muzaba abigishwa banjye nyakuri. Desne muzamenya ukuri uko kuri kuwe ku ijambo ry'Imana. Kandi uko kuri ubwako kuzabatura. Nagira mbyumvise neza. Mbese uko kuri numara kukumenya. Uko kuri uri muramenya kuraguhereza imbaraga zo kubatuka. Nagira ngo mubwire ikintu bigenda gute rero. Iyo umuntu yamaze kumenya yuko afite ikibazo, umuntu akatura icyo kibazo afite, uyo muntu rwose abantu akanagusenya ntacyo bitwaye, winjira muri fase ya kabiri yo kwinjira mu kundi kuri gutandukanye n'uko waruzi. Uko kuri ni ijambo ry'Imana. Reka mbabwire yuko ibi ni ibinini ni umuti ni farumasiyo mu ijuru itangira kukugenera ibinini bigiye kuvanamo ya ndwara na ya virusi muri wowe. Reka mbahereze urugero nubwo ntari muganga nubwo ntari doctor nabizo ntabwo ni doctor w'umuganga ariko nziko medical doctor wawo baza wa medical doctors bakubwira buriya iyo kimira ikinini bakoze Imana n'umugimu na kimira ikinini ntabwo mwanya ikinini cyita cyerekana efe uwo mwanya. Oya, bora ntago umuntu afashe kinini akitamirira umwanya, ikinini kitangira kwerekana ife. Mbese urabona nagiye kwa muganga malaria yandembeje cyangwa ndwaye manjine ariko umuntu arwana manjine akanirwa kumira. Bakaguhereza antibiotique. Iyo kimira antibiotique ntago umwanya kiri imbere muganga, ikinini umize cyita cyugukiza. Hari n'igihe utaho gifite bwa bubabare. Ni nabwo umuntu ati mu ntera makarumu. Ariko cyakini cy'antibiotique. Kuva kikimira gitangira gukora umurimo wo kunetraliza ya zambaraga za njine kurinda bigezaho gukira. Niyo mpamvu kugenda uyu nkwakubwira amasaha si uko uwo mwanya bikize ariko uwo mwanya bigenda bigukiza kugeza ubonyereza rita zuzuye. Ndashaka kubabwira nk'urugero iyo ugiye igisebe gikomeretse baguha imiti ariko ntabwo uwo munsi wagiye gusenga ku muti inyama ihita yegeranye ariko iyo prosesi sitangi irakujyana kugukira. Reka mbabwire nta deliverance nta kubohoka ku isaha imwe kubaho. Kubohoka ni discipline, ni self discipline, ni discipline ugira yo kunywa ikinini cyitwa ijambo ry'Imana. Ndaza kubereza rwose uburyo bikorwa n'uburyo mu nzira nziza. Rero ntumbwire ngo ngo narinzi yuko tuva ahangaha ngo bya wa mugozi wose. Oya, iyo turi ijambo ry'Imana imeze nk'ikinini, iyo njyakira simenya imbaraga zacu ariko uko riri muri bwa buzima bwanjye riri kugenda rica intege imbaraga z'umwijima zari ziri muri njyewe, riri kugenda netraliza ya minyururu na za mbaraga zari zimboshye. Niyo mpamvu ndi busome umurongo umwe uri muri Bibiliya y'Ikinyarwanda ariko si navuga mu Cyongereza ko niho bivuga cyane cyane. Yosua iyo ugiye mu gitabo cya Yosua igice cya mbere umurongo wa 7 kugera ku wa 8 haravuga ngo ibiri muri iki gitabo cy'amategeko. Mwavuga unavuga. Ngo iri muri kitabo cy'amategeko ngo ntukarore kubihamisha akanwa kawe. Muri ibira y'icyongereza bavuga ngo ntu always ngo bizaje bikurura imirwawe. Always on your lips. Mbese ntimukarore kwa ngo ayo amagambo y'Imana ajye aba mu kanwa kawe ka buri munsi. Hanyuma ngo kandi ngo ujye ubitekerezaho ngo ubyibwira ngo kumanywa na ninjoro. Muri ibira y'icyongereza bavuga ngo meditate, kwibwira meditation. Ngo kumanywa na ninjoro ngo nibwo ngo kandi ngo bikwigishe kwitonda iby'amagambo ngo nibwo uzabashishwa byose aho uzajya hose. Mu cyongereza bavuga ngo nibwo uzagira ngo nibwo uzaba prosperous and successful. Mwumve rero ku ijambo ry'Imana rikora. Iyo ushaka ngo ijambo ry'Imana ribe successful muri wowe rizana impinduka itandukanye. Hari ibintu bitatu. Bibiri, ijambo rya mbere ni ukutangira
kusha kuno gutangira kujya mu ijambo ry'Imana ugiye gushakamo amagambo ngi amagambo ayikinyuranyo kibyo satani yimitse muri wowe bese nukujya gushaka identity nshya y'icyo biri kwita icyaricyo buriya niba reka mubwize ukuri niba wavukiye mu muryango w'abantu baterekera babandwa badutapfunira amatabini ni byose ukeneye kujya mu ijambo ry'Imana kwa ngure imirongo cyangwa ureba ibyanditswe byose bitangira ni cyakintu cyatangiye gukora muri we gitangira kukwereka a new identity identity yawe nshya bese hari amazina twitwa hari ibyo twitirirwa hari ibyo hari ibyo abantu batwise hari iby'imiryango yatwise hari ibyo kwa Kanyandeko bakwise hari ibyo kwa Rudoviko bakwise ariko hari icyo Bibiliya itangira kukubwira uriwe muri Kristo Yesu rero abantu benshi yo batari bamenye ino phase ya deliverance nubwo natuye nubwo nemeye indwara ariko ikinini cyatangiye gukora iki kiratangira kunjyana mu ijambo ry'Imana hatangire kumbwira amagambo amagambo ambwira icyerekezo kinyuranye n'icyo nakuriye n'icyo nakuriyemo naho nabarizwaga n'ukuri cyane kwinjira mu ijambo ry'Imana kugira ngo utangire kubona amagambo y'Imana muri twebwe amagambo atangira kuzana ari kwa kuri kutubohora ya magambo atangira kuza muri twebwe agatangira ngo aha noneho rero uyu mujyango mbaye iyi famiye yanjye uru rugo rwanjye nuko urwo ari kuba rubayeho niki ijambo ry'Imana ivuga ku rugo rwanjye uyu mugore Imana yampaye niki ijambo ry'Imana ivuga aba bana barimo arakure hanga nge uyu mujyango navuki aba papa na mama nuko wabayeho ngabo nuko nabaye mbese ugatangira gutangira kureba ibyanditswe byera andi cyo bita Bible study nagira mufashe iyi ni discipline uko wagutegeka ibinini kwa muganga hari nibyo utegeko by'ijambo ry'Imana ugatangira gushaka imirongo ibyanditswe byo muri Bibiliya bivuga ku buzima bwawe niba utanafite bihagije ugashaka abakozi b'Imana ukabwira ngo dore ikintu cyakanga mbaswe n'umuka busambanye niki Bibiliya ivuga niki biri vuga ko mbashe kubora niya mirongo ya mbora mu bata bw'ubusambanye niya mirongo ya mbora mu bata bw'ibingi byamboshye niya mirongo ya mbora mu bata bwo ngo sinzire njyame niziguye birebe neza hanyuma rero yumaze gutangira Bible study Bibiliya ivuga ngo ayo magambo utangira kuyahoza mu kanwa aha Bibiliya ivuga ngo kuyahoza mu kanwa mu yandi magambo ukwiye kujyora ukora confession y'ayo magambo igihe cyose ntukemere ko satana kwita uko birita kwita abantu benshi ibyo bya kubohora buge ikintu gikomeye nuko bohora ku izina satani yamwise umujyana ku kijambo rimwita abantu rero benshi bazi icyo uko satani yabise bazi ibyapa satani yabashinzeho ariko nibazi ibyapa ijuru ribita rero hari new identity hari indi identity nshyashya ukeneye kumenya ikujyana kubohoka reka mbabwire niyo bagusengera gusa ntabwo byanze ya fase ya mbere navuze ni fase rwose kwemera ko urwaye kwatura abantu bakagufasha bakagusengera ariko tangira gushaka mu byanditswe byera ubundi bwo buzima nagombaga kubamo ubundi bwo buzima Imana yacakiragaho hari umuntu ukubwira ngo abananyara barakora leta byoroshye ngo yewe ngwi ni igare ryanjye ngwi kiri igishakwe cyanjye reka mabwiriza ukuri ibyo utabwiwe n'Imana nimukitiranye Paul arasenze Imana yombwira ngo icyo ni igishakwe cyawe wowe icyo ubyisishakwe gute tangira kubaza umuryango wacu kuri uyu muryango bakenyuka kuri uyu muryango bapfarura urupfu kuri uyu muryango bicwa n'impanuka hari ibintu bikurikirana kuri uyu muryango bicwa na za diabete kuri uyu muryango bicwa na za kanseri kuri uyu muryango bicwa bapfa abantu bose bakingo zikarangira bisenyutse ibi ni by'isi twise ariko ijambo ry'Imana avuga iki rero ugatangira gusohoka muri identite y'umuvumo ukinjira muri identite y'ikijambo ry'Imana rivuga abantu bazi ibintu byinshi satani kandi kamubwire satani arabyemeza akabivuga akavuga ngo iku niko tubayeho niko tuzabaho abantu bakabagogera ngo umuntu abantu bakakubwira akagura ngo twebwe nuko tuzabaho umuntu agera ku bintu yagira ku munota hanyuma ajya gutera imbere twese tukarangiza nabi ugasanga abantu bose uyu muryango barakomera bakajya kurangiza nabi ibyo bintu bikurikirana wagira ngo ni shene uwo munyurukene ukatisha iki ntago ari makasa ukata nta n'umuzagweza amazi ngo karabi kuvaneho igico munyururu ni ugutangira kumenya iki ijambo ry'Imana rivuga binyuranye aho ngaho sinite hari abantu hari n'abanyangaza ngo twahinduye amazina ngo icyo zose zina uhindura kuko niyo wahindura izina ariko udafite iki ijambo rivuga ntacyo bimaze rero ikinini nicyo navuze uzatrenda ibyo bintu amezi abiri ugumya ari bya bindi amezi atandatu ugumya ari bya bindi ariko ikinini kiri gukora
Bese ntuzananirwa kuvuga amagambo. Nujya uvuga ngewe abana banye ntibazicwa na accident. Ngewe ntago tuzicwa n'izindwara ziwacu. Twebwe ntago tuzakenyuka. Twebwe turabana ubwami bw'Imana. Utangira gufata identity y'umwana w'Imana. Ujye mu ijambo ry'Imana ucukumbure. Musoke mu bunebwe Satani ntakina. Hari abantu bakunda ibintu byoroshye bya manevre twagiye ahantu hari icyumba kiranga ha hari umwanuzi w'udusengere va muri ibyo ngibyo uragomba kwikora self deliverance mese ugomba kubora ubwawe auto deliverance ni yawe ntawundi muri gukorera hari abantu bungu bivuga ngo yango ibintu ni byiza ngo ariko ngo amumuna kansengera oh ni byiza na gusengera ko fase ya gatatu iki kinini ukeneye kugifata none umuvuga ijambo ry'Imana rivuga rikavuga ngo so kubyatura gusa abamwe ngo ubyo bitekereza ku manywa n'ijoro buriya kubyibwira ni ikintu cyitwa meditation itandukanye na confess twakubwira ni ndi umwana w'Imana sinzafogwa nzaramo sinzakenyuka kukubaha uwiteka nta kenyuka iriya mirongo yose twagiranye ariko iyo ugeze kuri meditate nagira mu nkuru cyo bita meditation ku medita niko nyine benshi babyita actually ni ugufata cya kintu watuye ugatangira kugishakamo ubuzima ukavuga ngo iri jambo nasomye rimbwira ngo ntago ngewe nzuzi zakenyuka ahubwo ngiye nubaha amategeko w'iteka Imana izamu imyaka yo kurama ugatangira gufata rya jambo ukajyuza neza ukaritekereza meditate rero itandukanye na confess kwatura no kumedita biratandukanye meditation ni ugufata igice cy'icyo wasomye ugafata iryo jambo wasomye none ugatangira ngo nigutira ijambo ryawe ubuzima muri njyewe aha yandi mana abwira ndo ndabize uko ndashaka ndumva muraza kumva mutse ngo mbabwira deliverance itandukanye niyo mwajyaga mwibwira y'ibiganza gusa n'ibindi byose buriya utangira gufata kwa kuri wahamije kwa kuri watuye kwa kuri wakuye mu ijambo ry'Imana kwa kuri ugatangira kugufata ukareba uburyo kwa pratique mu buzima bwawe kuki ntasinzira uwiteka aramwe nzajya njyama niziguye iri jambo ryitwa kujyama wiziguye tangira kurifata mu buzima bwawe urifate utangire kurigira pratique muri wowe utangire kujyama wumva ugiye gusinzira kandi ukizigura utangire kumva ukeneye kubaho muri ubwo buzima butandukanye iyo rero niyo bita ngo nicyo kizatuma ngo ubitekereze kumanywana n'injoro uziko Yosua yahawe discipline ngo kumanywana n'injoro kabiri ku munsi ujye ufata umwanya umedite utekereze ku ijambo ry'Imana reka mbabwize ukuri abantu benshi uzumva bitwaza kuboha yuko waboshye bakitwaza ibindi bintu byinshi bagomba ngo byaranze abantu baransengeye mfite umwana w'umusazi mfite umwana utubwenge twaramusengeye hacemo iminsi nta cyakoze nta kindi abakozi Imana nagiye nokundi ugasanga uri murambwira abakozi Imana wagiyeho ariko nakubaza ibyanditswe wasuye abantu benshi bazi gusura bazi gusura abakozi Imana insengero kuruta gusura ijambo ry'Imana birimo reka mabwira ijambo ry'Imana ifite imbaraga zo kubohora rifite imbaraga za deliverance nyamuneka bavandimwe niba uzi kwemeye uko ya faze ya mbere ukaba uyemere ukemera yuko uboshye faze ya kabiri ukaba wemera yuko ukaba waturuka byemera ngo ngibi ukabivuga faze ya gatatu ukeneye kwemera ko ugufata igihe ukajya mu byanditswe byera yewe reka nyemabwize ukuri abantu benshi abantu bajyambaza ngo ariko wowe uvuga iki kuri deliverance njye nta muntu ugeza kuri deliverance ngo musengere ndagusengera ariko buriya ngusenye tuba dutangiye processes dutangira na fases zo kwiga ijambo ry'Imana bijyanye na case urimo nka kwereza imirongo muri bibiri ukayisoma n'exercise ikinini uko kimeze utakimwe ko cyasabwe ntabwo ukira nta nubwo hari umuntu none se ko nabinkwenye ngo hari umuntu ngo se nabinkwenye ntibinyize ngo mucakire ikindi kinini hari no zigwinduza imiti nta yindi miti uzahinduza umuti wa deliverance uri mu ijambo ry'Imana muzamenya ukuri none ubikintu bitangaje uko yamagamo ngo yatura uko yamagamo ya medite muzi ko yamagamo ahinduka yakakubohora kuko hano muri Yohana 8:31 haravuga ngo muzamenya ukuri hanyuma ukuri ubwako mwamenye ko guhinduke kukwibohorera mbese nukuvuga ngo ngicyo nkora niki nukugutwara mu ijambo ry'Imana rikakugeza ku kuri kunyuranye n'ibyo wabwiwe none kwa kuri ku ijambo ko gufite imbaraga zo guca imigozi n'ibinyurura abadayimoni bakuziritse n'ibindi byose ukabohoka
rero rero harano bazigwe nta gwahinduza imiti nibyakunda nibibaho nibiza uzabwira ntitandukanye genuzana amadorari igihumbi yakire muri envelope nta gwiyo miti zahindura nta guzakura nta gubizahinduka zari turo ry'umukozi w'Imana kwango akubohore urazira yuko ufite inyatsi inyatsi ziterwa nuko ari amafaranga udazana abakozi imana ngo amafaranga reka mbwize ukuri igikomeye deliverance ya mbere nukumenya yuko ubwa mbere na mbere urwaye bwa kabiri kwatura ubwa gatatu nuko kufata iki kinini kijambo gy'Imana uzwe no hano muri Yosua aravuga ngo numara gufata ino discipline ukayifata ngo nibwo uzagendera neza mu by'Imana ikubwira cyangwa amategeko yayo ngo ibitume yitondera ngo hanyuma bitume ngo uhirwa ngo kandi ngo ugira kuhirwa kuzuye ariyo twita prosperity and successful reka mabwiza ukuri niba nkuriki ukaba koko wumva ushaka faze yo kohoka tangira kuba umwigishwa w'ijambo ry'Imana tangira gufata umwanya ufate kuko wamaze indwara wayimenye indwara yamenyekanye niba indwara yamenyekanye rero yavuga ngo dore uko indwara imeze dore aho yaturutse ko byagenze anga dore ngiye gufata ijambo ry'Imana ntangire kwicara nabwiye ngo ntabwo ikinini gikora umwanya nyaboneka niba ushaka deliverance rukanze ntayo uzabona impamvu abantu bavuga ngo byarananiranye ngo tumaze iminsi tubisengera uyu munsi uramusengera igitaramo bitakunda akimukira mu gasicyata bitakunda akimukira handi mbese wamaho nimukire icara ufate ijambo ry'Imana itabaza abakozi imana bakuze mu ijambo ry'Imana ubabwire ngo ngiki kibazo ufite niki ijambo ry'Imana rivuga mufite amahirwe abantu hanga benshi bakurikira social media muri n'abasirimu nyamibona shakishwa za risat abantu bajya muri Google bakajya gushaka za regime akajya muri Google akirwa ashaka ni gute nananuka ni biki bina n'urumuntu akajya kubishaka bakamuha za regime akajya kuri tipe agashakisha kuko bebajwe nuko byibuke agafata umwanya akava ngo ngiye kuzanyanya ku ino regime basimuka umugozi gatatu bagira gute iyo regime akayijyaho kuki by'umubiri muzi kubikora kugira ngo bibagire bikore fitness kuki ntajya mu ijambo ry'Imana nkamenye ngo ndi ikibazo cy'ubusambanyi cyangwa kingoye ni ikibazo cy'umuryango waterekereye ni ikibazo cy'imyaka itarangira ni ikibazo cy'uko iwacu nta urushako rwanze ukajya mu ijambo ry'Imana urusha ugafata ya gugu cyangwa za YouTube n'ibindi byose ukajya ku bakozi b'Imana bashaka umufite ikibazo mufite accident ukagikora za research za Bible studies kwa ngo ndashaka imirongo yose ituma umuntu aboka mu busambanyi ni iki kibora umuntu usambanyi igihora umuntu muri zakarane niki bese uko mukora ibindi ibintu by'Imana twabigize ibintu bya maji buriya mujye mumenya ibintu by'Imana bigira processes rero niba yatubwiye ngo muzamenye ukuri ko kuzatubora muragomba kwicara tukiga ukuri ku ijambo ry'Imana tukakwicaramo tukarivuga tukarimedita tugafata icyo gice tukakiexercise mu gitondo ukazinduka bikimeze kwa kundi umugabo ntataha ukongera ugasoma wa murongo wo muri Bibiliya uvuga uburyo urugo rwiza ruyo kabyatura ukabivuga ntago umujinyi urangiza ntago umujinyi wubaka urugo ukavuga ukamenya ukabona n'ibigukurikirana byawe ukabona uko byasenya ibyo abandi wanyu ntabigiye kusenya ukabyatura hano no ngaho ibintu ngo ni umwaka ngo birabihusha abantu bagasoma imirongo ngo araye nabi ngo ndabucya wakabaye twene nikoga ninde wakubwiye yuko waraye nabi ndabucya harabarana umuntu ashobora kurana bitambitse ariko mu ijoro bigahinduka hari ibintu twishyizemo ngo wamutindiye ndetse n'iriva ninde wabwiye ko ritavu ninde wabwiye ko hari imirongo twirirwamo y'abakecuru n'abadayimoni n'ibindi bitandukanye mwemere tujye mukuri impamvu ni ngo twabikoze kuri YouTube tukabizana ahangaha tudashingiye ku itoro tudashingiye ku idini nuko buri muntu wese tumufashe urwego ariko urwego ashingiyeho umenye ukuri uzi kujya mukuru ugasanga n'agakiza nta nakona kirene neza ugasanga niba gufense byaho ngaho washaka umunamwe ati ngwino watizwe ukabatizwa utazi n'ibyo watijwe ntiwigeze wizera ntiwigeze umenya Kristo nyamuneka mugaruke mukuri ku ijambo ry'Imana uku kuri rero nicyo nshaka kubabwira ni processes tutarekura nk'uko ibinini utabigarukizamo hagati injira muri uko kuri uvuga ngo kukuri nzakurekura aya magambo nzayatura aya magambo nzayajyamo kandi reka mubwize ukuri nufata bibiri ufite intego yo kubohora umva nta kitazakubohoramo niba waremeye indwara ukemera utandukanye reka mubwize ukuri uri umusore watangiye wikinisha uri umusore urongoreka ndongore yenda birakemuka n'ubusambanyi bundi ariko urinda urongora n'ubu biracyari kwa kundi umaze imyaka mu rugo urugo rwavute urivute ngo wansubiza mu musore nk'aba wundi nyamuneka jya mu ijambo ry'Imana icyo ni ikinyoma cy'abadayimoni usubire mu ijambo ry'Imana ngo ukuri ku ijambo ry'Imana uvuga gutya kumwira iki ku muri mu batankange kumwira iki nk'uwizera ahangaha
rero ibi bintu bizadufasha ibintu bizatubohora impamvu nashyizemo izimbaraga ndimo nasobanura ngaha abantu nari gufata ndabizi rwose nari gufata ino minota twari gusobanura ngaha ntabwo muzamuri ibiganza tukanagire karande tukazirukana tugahindura amajwi mu izina rya Yesu turabyanze turabishyira umva niyo nahindura amajwi niyo nakigira gute niyo nakisaranga niyo nagira gute ntagufashije gutera zino step ntaho wagira rero nagira ngo nk'abavandimwe abankurikiye rwose wemere iyi etape uyikore etape ya mbere ujyeho wemere kurwaya go check up in the family ure muri family yawe urebe ubwe ku buzima bwawe urebe usore bwawe urebe ubwe ariko ntibi kibitagenda imana wimuke utite ku myaka umaze mu gakiza wimuke uvuge ngo ariko ukuri ibi namenye ngiye kubyatura ndashaka kubyana misa satani bamubohora yamwiboraho bamwamaga no mukoze isoni gatatu uvuge ngo rero ubwo nageze angariro ngiye kunywa ikinini umurwayi kumenya uburwayi bwe ntibizana gukira umurwayi akira ruko anywe ibinini kandi nkunduka navuga ngo amategeko n'amabwiriza birakurikizwa amategeko n'amabwiriza bikwiye gukurikizwa amategeko n'amabwiriza ya deliverance aravuga ngo Yesu abwira abigishwa abayuda bamwizeye ngo nimuguma mu ijambo ryanjye muzabishwa nyakuri then muzamenya ukuri uko kuri bwako gufite imbaraga zo kubohora reka namubwire mbere ko tujye kwinjira mwanya mwiza niba ari ibibazo bigiye bitandukanye ibi bintu rwose bibake nagira ngo ni byiza rwose nta umukozi w'Imana uzamufasha azagufasha kwatu ariko ntaza gufasha kunywa ibinini azakwereka ibinini uko ayinywa kwereka uko ayinywa nawe gufasha rwete somino mirongo somino mirongo ariko akazi gakomeye nakawe usiko ugembiranaga za rwose usiko umuntu amara imyaka ibiri yaravuye kujya saa sita agira ngo agabanye ibyo kujya agabanye imbyibo usiko abantu bazikuba regime z'ibisanzwe kuko ngo ubuzima bumere neza usiko umuntu yemeraga gukora cross mu gitondo kugira ngo abashe kugira ngo abe agire fitness akakunda kwa muganga uzi ko gutegeka tuhereye none nta amavuta uzongera kujya nta bijyo biri mu munyu ukajya kuri yo discipline bigakunda ni gute utekereza yuko ibintu bitakunda kuri we rero rwose dusoza mu camake nta handi wa dump nta shortcut ibintu bibaho pe n'inyigisho yakwishe zose banza mbere na mbere wicare wemere urebe kurwaye icyakabiri urwaye bwawe ubushyire muganga Yesu arabushoboye ariko icyagatatu nta majiri bweho icyagatatu deliverance nyayo ni ukwitonda ugakiga ukareme mirongo ikuzanira ukuri kunyuranye n'uko waruzi iyo mirongo ukayikonfesa iyo mirongo ukayitekerezaho ikabuzima bwawe ejo mu gitondo ntuzacika intege kuwa kabiri ntucike intege kuwa gatatu ntucike intege birakunda reka nangurugira urugero rwa nyuma ndangiza mubwira ijambo ry'Imana uyu munsi turi mu kwezi kwa karindwi ndagira ngo biri hafi matariki 15 wakubaza ibiryo wariye matariki 10 y'ukwezi kwa gatatu ku mugoroba ngira ngo cyo kizamini nta wakimenya wabuze ngo kwita 10 z'ukwezi kwa gatatu ku mugoroba wariye iki ushobora kutabimenya ariko mwari muza makuru n'ubutibuka ibyo wariye ariko impamvu uriho nuko bya bindi wariye bya contribute ku uyu munsi uriho nukuvuga ngo buriya nubwo ntamenye ibyo nariye ntabyibuka ariko buriya bikontribuye ku uyu munsi ndiho ndacabwira ku ijambo ry'Imana ntirijya rimfabusa ikinini gishobora kugira mu mubiri w'umuntu imbaraga z'umubiri na resistance y'umubiri zikakinanira ikinini cy'igisho gikora ariko ijambo ry'Imana iyo rigeze muri twebwe rifite imbaraga zo kubohora mu buryo buhagije nyaboneka musubire muri uwo mwanya mugeremo mwongere mubwire ngo noneho tugiye kugira ngenda buke ngiye gufata discipline cyaka amagambo y'ibyiringiro unitabaza abana mbabwire ngo dore cyo cyanjye ngiki dore amagambo ngiye kujya natura nkayavuga nkayahamya nkikubyo nyagendramo yego kabona n'ubwiru bya bisakwa kundi hindura isura ukoresheje ijambo ry'Imana hindura isura ukoresheje ijambo ry'Imana wafashe ugige uritekerezeho niza kumana n'ubunya kutugira neza ubwo turugumye kugenda tuganira ariko ese waho umugisha kandi nizera ko kuboka kurenze gusenga kuboka kurenze kurambika biganza nizi ntambwe eshatu emera yuko urwaye emera yuko atura indwara yawe ivuge icyo kikuboke gatatu tangira kunywa ibyo binini navuze ngo ni ijambo ry'Imana ubyige ujye mukuri ku ijambo ry'Imana ricukumbure ku manywa n'ijoro ijambo ry'Imana ryuzuye ibirungo byinshi n'intungamubiri nyinshi n'umuti mwinshi wakora kuri icyo kintu kikuboke Imana iguhe umugisha Dr. Murakoze byumvikane ko rwose kubuhoka ni uruhare rw'umurwayi no gukira ntabwo biterwa n'umudokteri mwiza wamuvuye ahubwo biterwa n'uko umurwayi yashakaga gukira ativanye mu rugo ngo aze kwa dokteri muri consultation
hanyuma nakurikije inama muganga mugiriye niyo eh muri iyo consultation muvuga icyo arwaye hanyuma imiti muganga mwandikiye abari yakurikiza n'umurwayi ntiyakira ibyo ariko byatumye hari ibibazo bike nibaza ikibazo cy'ambere kiravuga ngo kwiyakira mu buzima bubi umuntu arimo bufite ibintu byinshi bibishyigikiye hari amagambo hari imvugo ziriho yaba amashyira hamwe donc kuvuga ati nyine nibyo uramugaye reka twakoresha igihe jambo ryumvikana ubwo buzima bayemo nibwo ahubwo wenda igakubana nabwo iyo miryango myinshi iriho igenda ibwira abantu kuba kwihangana nyine kwiyakira ubuzima bayemo nibyo koko urabufite buno bumuga urabufite igakubana nabwo niki kintu none twebwe twakora kuko dufite abandi bigisha hanze bakwigisha kubana n'ubwo burwayi ufite bakanakwereka uko ugomba kubana nabwo nyamara kubohoka utwigishije baratwereka ko ubwo ruko twebwe tutabwakira tube dukora iki murakoze cyane hari icyo twafasha abantu kubigisha ni ya fazi ya mbere nabwiye yitwa yo kutiyakira hari icyo kintu natangira ahubwo ukakwira ngo kwiyakira bakabinyuranya bagura ngo kwiyakira kwawe no kwemera kubana n'icyo ngicyo biri contraire mu ijambo ry'Imana yo nisanzeho ikidawe n'ubushake bw'Imana kwiyakira kwanje si ukubana n'icyo kintu ahubwo kwiyakira kwanje n'uburyo nabanje kukemera nkanakigira n'agahinda nkumva sibwo buzima Imana yageneye mukozi Imana aba Kristo benshi nibazi by'Imana yabageneye nibazi muri package muri pake yagakiza ibintu twakiriyemo noneho kubera yuko twigishijwe yuko gukizwa no guhaguruka akagwa kwese ari umwami hanyuma akagujyana ukatura bikarangira tukibagirwa ko muri package yagakiza harimo bwa buzima bwuzuye Imana twifuza rero nitwigishije abantu ibibitse mu gakiza kandi buriya ijambo ryitwa gakiza salvation agakiza 80% ni ubuzima Imana ibishaka guhindura reka mpereze urugero buriya ijambo ryitwa kwihana ijambo ryitwa repentance mu bugisobanuro cyacyo cyo muri yugiye mu gitondo cyacu kigira iki basobanura ngo buriya kwihana repentance ntabwo gusa ari ukuzamura amaboko akagusengera repentance bisobanura ngo ni uguhindura imitekerereze guhindura imyumvire renewing your mind mbese ni ukuvuga ngo hari imitekerereze isi yari yarakwemeje n'umuryango na kavukire naho wakuriye na situasiyo bakakwemeza ko ibintu ari uko bikorwa ari ubwo buzima n'ubu ubuzima n'uko umwana umenyereza urwagwa akivuka ukabimwemeza yuko ari bwo buzima abantu bakaba muri ibyo nk'ibyo umuntu ajya kwa ngo umuntu abyare neza agira imbuto n'uko ajya kuraguza mbese iyo umenye Kristo rero buriya nyuma yo kwizera ujya muri fase ya repentance kwihana rero ntabwo ruvuga ngo kwihana ni changing the mind no guhindura imitekerereze nuko ngo najyaga hamindura imitekerezo igihe cyose umwana w'Imana kiri mu mitekerezo buriya kwihana metanoia icyo bisono birasono ngo nuko ni nuvuga ngo nagendaga gutya ibyo ari biri mu inzira byose noneho menye indi nzira ngo na turn back ndakata mbese nuvuga ngo nkata wuzuye wese ndeba handi hano nta gasigisigi nakamwe ubu nagomba kuba nsigaranye kiyo hepfo ahubwo nagomba uniko kwihana nyako metanoia ni uguhindura icyerekezo nyacyo mu buryo bwuzuye noneho iyo mpinduye rero mpindura n'imitekerereze mishyashya igomba kurwanya ya yindi yari isanzwe kandi imitekerereze yo muri Kristo Yesu itandukanye gusa n'imitekerereze yari rero dupfira mu mitekerereze icyo dufasha abantu rero gikomeye ni ugufasha abantu gutekereza nk'uko Kristo kuruta gutekereza nk'uko kwa Ludoviko kuruta gutekereza nk'uko situasiyo irimo rero abantu ntabwo dubafasha kwiyakira ngo biyakire baguma muri ya mitekereze ahubwo twe tubafasha kwiyakira bajya mu mitekereze mishyashya kandi bura iyo umuntu amaze guhindura imitekereze nibyo tukavuza ahangaha agatema ngo suku nayinkuye kuba ahangaha ya mitekereze ikajya muri layini ijambo ry'Imana koka kurashoboka rero ibyo twebwe ntabwo icyo dufasha abantu ni ukwiyakira ariko kubahindura icyerekezo cy'aho bagana imitekereze ikagirwa mishyashya kandi bura ijambo ravuze ryo kumenya ko urwaye
bune abakristo bizisa rusange ari ibintu bamo bidahuye n'ikimana gushakaho bitari mu itekereze y'Imana bitari mu migambi y'Imana hanyuma uhindure imitekereze urebe ikerekezo cyaho kigana hanyuma ikibazo cya kabiri kiravuga ngo mbese ko bivugwa ko niba ufite imivumo watuweho n'abantu uyikurwaho no kwaturwa amagambo meza n'abakozi b'Imana baba bisigye bafite amavuta hanyuma kubera wenda umuntu umuhanuzi nakanwa kumuhanuzi kazabikuvanaho nakanwa kumutambyi benshi ntibatinya kuvuga ngo hana kuyanga byare byatewe n'ijambo rya Eli n'andi magambo asa gutyo ese turabihuza gute n'uyu muti muganga twandikiye wo kuvuga ngo jya mu ijambo ry'Imana ahubwo urabisangamo kuko urabona umukecu ngo wakuvumira kugahera ngo hari imivumo umukecu wakuvumiye kugahera hari kuvumye mu buryo bumeze gutya na gutya birasaba ko noneho uyu munsi abenshi bifashishije ijambo rivuga ngo abatambyi bahagarara kuri umusozi mu gutegeka kwa kabiri bahagarara kuri umusozi bakatura amagambo y'imigisha bayatura ku Bayisiraheli turabihuza gute nuko uturangiye kujya gusoma ijambo ry'Imana gusa ndagira bisona neza nkuze nuko rwose bivuze yuko hari n'abantu bagiye no bya throw habwo nafashe tsige nduva n'ingisho z'uyobe z'abakozi sinzi ntabwo nabita akozi imana ngo afite imbaraga zo kuvuma abantu ngo kutagenze uko ashaka ngo yajye ku musozi ngo akakuvuma akamanura amabuye akuvuma areka amabwire yuko buriya ijambo ry'Imana yita final authority nicyo bita ijambo ry'Imana gitwa ubutware bwanyuma bizina ko so ubutware burenze ubundi butware ubutware burenze ubundi butware nicyo bivuga buri ijambo ry'Imana byugiye muri Timoteo wa kabiri murongo wa gatatu kugira na kwica cya gatatu murongo wa 16 hava ngo ibyanditswe byera byose byahometswe n'Imana it's God's inspiration bise nuko uvuga ngo ibintu biri mu ijambo ry'Imana ntabwo ari bihumekwa n'abantu umukozi w'Imana nyatuye w'ikijyanye n'ijambo ry'Imana well and good ni byiza ntacyo bitwaye rwose nawe wiri Imana ugo mugica Imana ikubohore that's ibyo ni byiza rero uza n'iki jambo ry'Imana rivuga arimo nawe ari muri kwakure ubundi sibyo ariko ijambo rye ntirikuyeho ubutware bw'ijambo niyo mpamvu muri ibyanditswe byera ngo ni impumeko y'Imana ni God's inspiration ni inspiration y'Imana bora Imana ivuze ngo ubeho Imana ivuze ngo nuko abaho buriya ni inspiration nako ari kuvuga gusa birimo ubuzima buri byanditswe byera ntago ari nyugute dusoma abwo iyo ndimo nasoma ijambo ry'Imana niyo mvuze ngo ni umuti uko ndimo nasoma ibiri mwazana ubuzima iyo menye ngo ndi umwana w'Imana ndi urubyaro rwa Aburahamu ndi uwo kwizera ibyo ndi kuvuga ndi kubisoma nk'inyuguti ariko mu buryo bw'ubumana birimo birabareyarita aha nimvuga ngo urusengero rwanjye ntago ari ndiri mu y'ubusambanye ahubwo ni urusengero rw'umwuka wera rero urusengero rw'umwuka wera sinarwemera ko rubamo indira y'ubusambanye buriya oredo uko ndi kwivuga biri ku buzima abantu bo bujya basoma ijambo ry'Imana ntinuka ubuzima rero nagira amabwire yuko ntago mbujije watura byiza rwose Imana w'umugisha ariko ntandwe no final authority nubwo ari ubivuze nubwo amenya twewe ahubwo kandi uzarebereka imyaka maze mugakisangira mu nkurikira ngaho wari umva wisomeye ijambo wari umva Imana igize gukira inspiration ko tavuze ko ijambo ry'Imana inspiration nkubwo ko tereko mwami ubu buzima bumboshye ubuzima maze iminsi niga izi nzira bambwiye ndabona mu kwerinzira ngaho nganiriza mu ijambo ryawe umpa amagambo mbohora reka nkubwirize ukuri amagambo yikure mu ijambo ry'Imana akubera imbaraga uzi kwijyamira wiyere hariya ukumva Imana igwe cyanitswe uzumva ukuntu witumva ukumva n'ubuzima uzi ko uri muri somo ijambo ry'Imana nkubwo bati ndashaka gucika kuri munyururu uyu munyururu urushako rudakunda uyu munyururu ugura buri munsi wo kohera hari abantu bagira umuvumo wo kohera agahora yohera ntagire namaze kumenya yuko nanjye nkuye ko umuntu nka bastable iyo ndyo gora no horera naho ngaho bese ukamuzima bw'uruzerero uyu buzi ni iki ijambo ry'Imana yambwira kuva muri ubuzima bw'uruzerero ijambo ry'Imana ikaza rero ibi akenshi nibyo navugaga ahangaha aya ikibazo cya bino bintu bimeze nk'amaje agasiga nuvuga ngo ni amagambo umukozi w'Imana nyatuyeho akabyita gutya ngo bajya ngo mpagaze ku mugabo noneho ya magambo wese ikintu yarimo aranywera ngo arashaka kuba kimwe kimwe aturo mwavuye mu bunebwe tukishakira ijambo ry'Imana ngo ngiye rwose kuri ibyo aturo nta kibazo nanjye nsengera abantu benshi iyo ndimo nagusengera nkuba aturo amagambo y'umugisha n'abana bajya baturo amagambo y'umugisha ariko imbaraga za mbere ziri muri bya bindi wacaye ukigira nawe rero ngo iri kuri iki impamvu yita final authority amagambo yaba aravuzwe n'abapfumu yaba ari kuzimu bayavuze
yaba yaravuzwe yego kamenyere gutya yaba ravuzwe nabandi bitwa ngo nabakristo nabakakuvugaho muri final authority yo harimo ija muri bibiri harimo amagambo ahinyuza andi magambo yose ni n'ubushobozi buhinyuza undi magambo yose bese ikintu kivuguruza ibindi bintu byose ravuza hanga eh uzapfa ntacyo imariye uzapfa uzakubitwa n'inkuba nibashaka bazaturanga eh utate igihango uyu mugore urongwe bizagenda gucya eh umva hejuru yayo magambo yose hasigara final authority twijambo y'Imana niyo mpamvu twavuze ko muri deliverance gifite imbaraga abantu basa nkaho ari abanebwe mu ijambo y'Imana bagashaka abantu bakoramo manevre buri nkunda Elisa rekana ngurugero rwa Elisa Elisa buriya njya mutekereza Elisa baragiye ngo baramwe ngo namane ngo ararwaye ngo namane namane ngo arwaye ibembe ngo namane aza kumushaka ariko ngo namane kuvariza manevre ari bukora ngo ari umurambika y'ibiganza ngo ari bugire gute ngo ari bugire gute ngo ari bugire gute ngo wageze ngo Elisa namwe ngo mugire mugire yoge muri Yordani karindwe eh njyewe narinzi uko amfata akangira VIP akanabika ibiganza gakoraza manevre atakambwira nta ninzu zibaho ahandi najya mbese nta bundi buryo bwari bworoshye yuko nayo kubiko ntaturaneye gutanga uyu mukozi imana kambohora umva ukuntu umugaragu yaramwita ariko databuja wakemeye ukabikora kurwaye niwe ufite ibibembe ikibazo niwe ufite ibibembe wagiye muri Yorodani ndashaka kubutsa ko Yorodani ntabwo yari yoroshye Yorodani ntabwo ko buri ibembe n'amazi birazirana iyo ugiye mu bibembe ugashyiramo amazi ahita agabishwanyaguza ibibembe byari gushwanyagurika ariko imagine ngo ajyamo rimwe kabiri gatatu Yorodani ntabwo yasaga neza ntabwo yari pisine nziza icya kabiri namani yaraciye arwana ariko yemera guca bugufi ngo ku nshuro karindwi avamo afite umubiri nk'uruhinja mubica mu cyo bita ikinini ntabwo kucuramuza ariko ntabwo kucura mbere ko muna bidakunze avuga ngo eee ngo bidakunze ngo ndatashye umva icara mu ijambo nicyo ndimo nabwira abantu bicare mu ijambo rizabahora muzamenya ukuri kandi uko kuri kuzabahora amagambo yawe ni meza niyongereho aza kompleta ibyo ibijyanye n'ijambo ry'Imana ndetse n'uwumva ikitahuye n'ijambo ry'Imana ukibwira ngo ya wowe ijambo ry'Imana rikuri hejuru abakristo rero muve mu bunebwe mwemere kugira ngo kuboka kuboneke duce mu ino phase twimenye tuvuge icyo turwaye ariko twemeye tujye mu cyari ducukumbura ijambo ry'Imana si mu gitondo sangapi hano ugiye kureba ujya kure no kwicara si saha imwe sa masaha 5 no kwicara ugafata umwanya ukagira discipline ijambo ry'Imana ntikeneye imirongo myinshi n'umurongo umwe wawigaho icyumweru cyose ugahindura ubuzima bwawe ushobora kwiga igice cyose ushobora kwiga igitabo cyose ijambo ry'Imana rikaguha umurongo ukwiriye kandi bigakunda niba waragabanyije sindikavaho ya regime utegereza ko Imana yananirwa gukoresha ijambo ry'Imana gukuraho uwo munyuru ukuboshye Dr. Murakoze ariko hari ikindi kibazo nacyo kivutse kubera ubwo busobanuro mu isezerano rishya hari imihango imwe n'imwe ndetse menyinshi cyane ubona yakuweho no kuboneka kwa Kristo yakuyeho ibitambo kandi ubwo niba kuyeho igitambo ahita akuraho niba n'iyibonaniro kuko ryashushanyaga Kristo ibintu byose byamushushanyaga wese yabikuyeho ariko uyu munsi hari ibigikorwa kandi bikozwe mu gihe cy'isezerano rishya birefeye ku isezerano rya kera ndagwa nk'urugero ibintu byo gusigwa amavuta ibintu byo guterwa amazi hari kuvuga ati insenge y'amazi ndayaguteye donc ari tuma nevre n'ubundi dukorwa dusa nuko mu bapfumu ba Kinyarwanda ariko tugakorwa twishingikirije ku isezerano rya kera nabyo kandi bigakorwa muri procedure yo kubohora abantu byo turabihuza gute nuko kubohoka murakoze cyane reka mvuge gutya abantu bacyo akora izi deliverance cyangwa bavuga ko barimo rafasha abantu kohoka akenshi bavuga ko ari hishukirwa bonye it's a personal revelation imana imwe ugiye bizana gacu ugiye nunwa amazi uzana amazi nyasengere ndabizi cyane abeka nambabaza merutse no kubona umuntu nabikora nawe utanakijijwe ngo bari bafite ikibazo cy'umwana wararaga wikanga wishigura pasire abaheza amazi ngo basenge ngo bashyiremo ayo mazi ashyiramo amavuta ibyo akenshi ntabwo biba biri biblico akenshi ni umuntu wikorera kugira yuko ari ishingirwa agize niyo mpamvu twebwe ntabwo turimo muri hano ntabwo turimo turabigisha ama personal revelation ngo kuhoka ahubwo hano turi kwereka processes ijambo ry'Imana turi kukwereka ndashaka kugurira kuri hari ibintu buramutazi buriya ugiye kwa muganga umuganga mwiza yakuvura
ariko hari n'igihe umuganga gutera ikinya buri kinya gitandukanye n'umuti ikinya kiragusinziriza kumva ariko kigasinziriza ubabare bwawe kikabucurekesha ugiye kwa muganga wabara hajya gutera ikinya ariko buri kinya stiri kizavamo kigusabe kwivuza bese ntago ikinya ntigikuraho imiti ahubwo ikinya kikorohereza ubabare njya mbabara ibintu turi gukorera abantu muri kino gihe abakozi b'Imana ni ibinya bese ni ibidakuraho gukira ahubwo bibi bituma sinzira gatabati ugwanse agenda ntibizasubira ugwanse nyine ntibizakunda ariko mureke tuve mu binya abantu bajye ku miti abantu bagire discipline y'ijambo ry'Imana rero abantu benshi bakoresha bira bintu bagura ko ari mu personal revelation genuza ni shati yawe genuza ni myenda yawe twisengere hari nabaza mu nzu bagasiga amavuta ku manose yewe hari nabasiga ku nkuta n'ibitandukanye ariko ibi personal revelation ntibihinduka kuri ku ijambo ry'Imana igikomeye ngewe si ubikora abikora uko ariko ngiye gikomeye ngewe yo nizera bino bintu abanabonye babahoka pe ntibyatwaye iminota ntibyanatwaye n'isaha ntibyanatwaye n'iminsi yenda byafashe umwanya ariko baciwe no processes yo kubohoka Imana yagiye babohora bagasigara bahagaze bavuga ngo nabonye ijambo ry'Imana rimbora rigakiza rero nagira ngo mbabwira yuko uko wishurirwa kw'abantu ndabizi ko nanuwe cyangwa ngiye ngo ko tujya tubikora ko urumva umuntu urwaye ashaka ikintu kivutisha cyose nka byenda kubwiraga ngize Imana nagiye na rwa manjine nkahita mbona nk'akamira arukuntu gripe kuzongo kabuti wamanka tanga wizi ngotomera ikahita irangiza niyo mpamvu ugashaka ikintu cyavuba vuba kuko uba ufite ububabare niyo kureba intera agashinge kihutisha mbone ari buti mpana amakaro rero niko no mwuka bigenda mwemere duce processes nyayo mwemere duce ikimana iyo revelation niza ku mukozi w'Imana ni nkabyo mujya gusenga ngo ikore amabuye ngo ahwanye n'ibibazo byawe ibi rwose ibyo ni ishukirwa ryawe Imana yabwiye aho ngaho nawe niwe n'Imana yawe niwo mungu wowe ni mu rwanga ariko hari inzira itagombera byinshi hari inzira mwajya mu nzu nk'umugabo n'umugore mukavuga ngo urugo rwacu tubanze turibe tumaze kumvikana kwiza buri iki urugo rwacu boshye gute niki boshye batewe dusanganga ibintu kuki bidaca ibintu kuki bibaye ngo kuki twese jo bundi mbese ukaburiye hanyuma mara kwemerwa kuri kwacu tugiye kubohoka kuko ari giye kubohoka usanga usari no kwigana gusa warangiza none ko mu rugo rwacu gira Imana ishaka dore ko tugiye kugikora dukora Bible study ituvananga itujyana hariye dore nga amagambo y'Imana tugiye kujya twiga tujye duhura ku mugoro aya magambo tuyasome tuyasengeremo tuyigeye nambabaza iyo umuntu arimo arasengera ikintu adafite n'icyo arimo arasengera cyishingiye ku ijambo ry'Imana burya gusenga kwiza kugira umusaruro ni igihe urimo urasenga icyo itatemwe ngo gusengera mu ijambo hari ishukirwa uriho hari ishukirwa ushoye kuri aho ngaho Yesu yize kugira Petero ngo kuri iryo yishukirwa kuri iryo yishukirwa umenye ngo nanjye nzubakaho itorero uziko burya yishukirwa Imana yubakaho ubuzima bushya rero nagira ngo tugira ishukirwa ry'ijambo ry'Imana kuruta kugira irindi rimwe nari mutanamenya naho dutandukanye n'abapfumu n'abandi bose tugire nabonye nigeze kubona abashuti banjye bava hanze batega n'indege baza no mu Rwanda ngo umuntu yabatumye ibintu birwa byariye mu mujyi mureke duhagarare ku kimana ishaka reka mbaze bino bibiri ubisubirize rimwe uku kubohoka turi kuvuga hari n'izindi nyigisho ziriho zo kubohora abantu noneho bo baravuga ngo no kubabohora mu madini no mu myumvire bakizwemo n'abantu akenshi zishingiye ku buntu turaza kubitandukanya gute kuko umuntu araza kuba ati ngiye ubona arabohotse ibyo mwajyaga mumbwira nasanze mwarambeshyaga nabyo kandi akabyita kubohoka bisa nkaho kubohoka ahubwo bigiye kuba nko gufungura mind mu yindi angle yari isanzwe itari isanzwe ikindi cya kane ari nacyo nifuza ko dusohorezaho nari nabiteguye ari bine ariko naza gushyiramo cya gatanu ijambo mwaku n'inyatsi ntabwo rigaragara inshuro nyinshi muri bibiliya ndetse niyo narebye usanga muri bibiliya uraribura yaba ari amwe mu magambo yaba yarahimbwe nyuma y'uko bibiliya yanditswe kwa andi magambo ubona ko abahanga bagiye cyane cyane muri siyanse bagiye badekuvura cyangwa bahimba bibiliya yo yaramaze kwandika wenda ari ukundi bibiliya ryitaga umwaku n'inyatsi nibiki okay murakoze cyane reka mere kujya ngicyo baravuga ngo ni igihe cyo kubohoka mujye mu bitandukanye actually ni ukuboka ku gukiranuka no mu nzira z'Imana ahubwo bajya mu mudendezo wo kuri ibyo bashaka ahubwo biracuramye
kuko niba umuntu arimo arava ku Paul niba umuntu arimo arava mu bubata bwo gukiranuka no kubaha Imana hakaza ibindi binyorohereza nkabyita ngo nokoka iyo ni freedom ariko nawe deliverance kuko freedom uwo ni umudendezo ushaka ariko so kuhoka abo na magambo abiri zine yanyigisho zizana umudendezo wo kwikorera ibyo ushaka ariko ntabwo zizana kubohoka rero abantu benshi bari abantu benshi of course abantu benshi ari kujya muri freedom aho kujya muri mu kubohoka njye ndimo nagusaba ko ngubohoke kuri uwo mwuka wo kwikinisha kumaze iminsi undi arimo araza kugura yuko buriya ntago ari wowe ahubwo kuko umwana w'umuntu ari umunyantege nkeya Yesu yamupfire ku musaraba bigumemo ari kukunda Yesu now means what uwo ngo arimo araguha freedom yo kwibamo ariko njyewe ndimo ndaguha ndimo ndakwereka uburyo ubuhoka nawe bitandukanye inyigisho nyinshi ziriho ni inyigisho zijyanye n'irari rya buri wese aho mbwira umuntu ngo agakiza gashobora kugufitinga kurutuko agakiza ugafitinga mbese agakiza buri wese kamukwira kurutuko buri wese agerageza kugira ngo akwirwe mu gakiza ndabisona gute mbese ni ukuvuga ngo agakiza gafite mezire gafite uko kubatse ni nk'inkweto ugiye kugura ni nk'inkweto inkweto rero hari ibisakwa ngo niko iyo nkweto ikujyamo iyo nkweto kugiyemo rero ni ukuvuga ngo ufite ikibazo iyo ipantaro uvuga ngo ino pantaro y'inkwira ari isakwa ngo ya pantaro igukwire niki navugaga rero navugaga yuko abantu benshi bari korohereza abantu kugira ngo agakiza kabe uko buri wese akifuza kandi agakiza ntikabe uko buri wese akifuza ahubwo buri wese aba uko agakiza akabyifuza mbisubiremo agakiza nikaba uko buri wese abyifuza ahubwo buri wese aba uko agakiza kabyifuza ubu rero inyigisho zigura ngo okay uri we wese agakiza wagakwirwamo nako kagukwira ntabwo agakiza kakwirwa buri wese ahubwo wowe gerageza agakiza wowe gerageza ukora ibyo bwose wowe uhure n'agakiza ko ni wowe ni wowe kwegura n'agakiza rero izinyisho ntabwo ari deliverance izinyisho ni freedom kandi freedom iyo mitsi imeruka ntabwo uzayirekeraho nanjye nabuze nibwira ngo ndamwira ngo nayifatira umujenero aho ngaho wifite ugisitaraguringa cyangwa umugabo ugisitaraguringa n'ibibazo runaka by'ibyaha uze umuti okay pardon waribeshye ibirwe ibyaha urwana byo ntabwo uzabitsinda ahubwo dore inzira izere kristo gusa ni freedom ntabwo ari deliverance nawe ya magambo mwavuze umwaku na n'inyatsi ntekereza ko ni ikibazo cy'indimi ziriho z'ubu zitabayeho mu gihe bibiri yandikwa kuko ushatse kuvuga umwaku mu buryo bworoshye ni ukutagira amahirwe ni ukubura shansi ni ukubura ni ukutaba umunyamahirwe ni ukukora ibintu bikagira ibyago bikabuka ntibihire umuntu ni ukudahirwa sibyo bibiri ivuga guhirwa ni ugutandukanye wajya munyatsi nukora ibintu uhomba utandukanye none se gukora ikibazo cy'amagambo yaje bibiri itarageraho ariko bibiri ifite icyo kiyavugaho mu buryo bwayo ajyanye n'aho ngaho nk'urugero rye muri Maraki akavuga gutanga icya cumi n'amaturo ngo kugira ngo wirinde injyanye ntabwo wagikoresha injyanye ahubwo wakoresha aca avuga ati wirinde ikinyatsi kigutwara ibiriko ni ikikuri ibiriko akoresha ngo injyanye locust ni ibintu bikuri utuntu ntumenye iyo biciye rero naho ngaho hari uburyo terimu yavuye ikoresha ku icyo gihe atarimo irakoreshwa murakoze reka dusenge noneho dusoze bene data bakurikiranye iki kiganiro ushobora kugira icyifuzo ushobora kugicisha muri comment hasi cyangwa se ukareba contact za zaburi nshya ukadutuma ariko kandi na Dr. Samuel arahari kugira ngo ube wamubwira yaba ari social media zakoresha wabonaho yaba ari na personal contact niba wabokera kuzitanga tugase ngira ngo bazanazishyira kuri hasi kuri screen ubashaka azazibona ariko ni 08 386 7773 hanyuma twifuza yuko nubaza ikibazo ujye ukijyana muri line y'ibi tuba twaganiriye bidufasha ngo tumenye niba hari aho twasigaje nyuma ko ngo mu kindi gihe nitwongera guhura kandi za muri kino gihe turimo turakora ibiganiro bikurikirana nabwo tuzabone uko tugenda tubikora ndimo ndatekereza yuko mu kiganiro twazakora ubutatu nitubiganire n'abandi ni ugufasha umuntu wa muntu uburyo ushobora kugira imirongo yo muri bibiri igufasha
ani gute wakora Bible study kujyana ukohoka tugufasha ama principles ya gukoresha ukushaka mu ijambo ry'Imana kugenda bikora ni processes nziza turashaka kubitaho ibintu bya manipulation ku bintu biri by'ubuzima buhinduka mu izina rya Yesu Mana mu izina rya Yesu turagushimiye ku mwanya duhaye tukumva ijambo ryawe kuko ikintu cyakuzanye kwari ukugira ngo intama zawe zibone ubugingo ndetse zibone bwinshi kandi cyatumye Kristo yerekana ko ari kugira ngo amare imirimo yose ya Satani tugushimiye amahirwe duhaye kongera kumva ijambo ryawe dusengeye imitima yose yumvishije ijambo dusengeye abifuza inkunga y'isengesho bamaze kumvira ijambo kabo bifuzaga inkunga y'isengesho iyo nkunga turayibateye tumye umwuka wera kugira ngo agende aba bature kuko ijambo ryawe ratubwira ngo ukuri ko uzaba batura umwuka wera niwe wenyine waduhaye kugira ngo ajye twigisha ndakwinginze kugira ngo mubahe abigisha ukuri ko babature dusabye umugisha bakoze iki kiganiro bagize ari rwose kugira ngo gikorwe dusabye umugisha na n'umwigisha w'uyu munsi kugira ngo Imana imuhire mu byo akora byose bisabye Imana mu izina rya Yesu amen.